bakurikiye BTN TV anya tubagezaho amakuru. Amakuru twabateguriye agiye kwibanda ku nyungu z'ingenzi zikurikira. Perezida Paul Kagame ku munsi w'ejo kwa kabiri yashyizeho abayobozi batandukanye muri guverinoma. Mu karere ka iyo mugabo yafatiye kuburira umugore we ari kumuca inyuma n'undi mugabo w'umuturanyi, umugore akabavuga ko ibyo yakoze yabitewe n'ubukene, dore ko n'uwamusambanyije yamuhaye note y'igihumbi. Hanze y'u Rwanda abaturage bagera kuri miliyoni 6,600,000 muri Zimbabwe bazindukiye mu matora yo guhitamo umukuru w'igihugu, barimo Perezida Emmerson Mnangagwa w'imyaka 80. Na makuru mugiye kugezwaho nanjye Latifa Banege mfatanyije na Jeff Niyonzima ku buhanga bw'ibyuma. Na makuru kandi musanga kuri Facebook yacu akaba ari BTN TV Rwanda. Amakuru tuyahere aho Perezida wa Repubulika Paul Kagame yakoze impinduka mu bagize guverinoma, aho Dr. Uwamariya Valentin wari minisitiri w'uburezi yagizwe uw'uburinganire n'iterambere ry'umuryango, Gaspard Twagirayezu agirwa minisitiri w'uburezi. Muri izi mpinduka kandi Major General Albert Murasira wigeze kuba minisitiri w'ingabo yagezwe minisitiri ushinzwe ibikorwa by'ubutabazi, Kayisire Marie Solange wayoboraga iyi minisiteri agirwa umunyamabanga wa leta muri minisiteri y'ubutegetsi bw'igihugu. Professeur Jeannette Bayisenge wari usanzwe ari minisitiri w'uburinganire n'umuryango yagezwe minisitiri w'abakozi ba leta n'umurimo. Irere Claudette wari umunyamabanga wa leta muri minisiteri y'uburezi ushinzwe ikoranabuhanga n'amashuri y'imyuga n'ubumenyingiro yagizwe umunyamabanga wa leta muri iyi minisiteri. Janine Munyeshuri yagizwe umunyamabanga wa leta muri minisiteri y'imari n'igenamigambi ushinzwe ishoramari rya leta no kwegeranya imari. Eric Rwigamba wari minisitiri w'ishoramari rya leta yagizwe umunyamabanga wa leta muri minisiteri y'ubuhinzi n'ubworozi. Dr. Claudine Uwera agirwa umunyamabanga wa leta muri minisiteri ibidukikije. Sandrine Umutoni wari umuyobozi w'umuryango Imbuto Foundation we yagezwe umunyamabanga wa leta muri minisiteri y'urubyiruko. Mu bandi bayobozi bahawe inshingano harimo Nadine Gatsinzi Umutoni wagezwe umuyobozi mukuru w'urwego rushinzwe kugenzura iyubahirizwa ry'ibihugu, asimbura Rose Rwabuhihi wari umaze igihe ari muri uyu mwanya. Umwanya Nadine Gatsinzi yari asanzwemo wo kuyobora ikigo cy'igihugu gishinzwe imikurire no kurengera umwana wahawe Asumta wari usanzwe ari umunyamabanga wa leta muri minisiteri y'ubutegetsi bw'igihugu. Amakuru tukomereze mu karere ka Gatsibo, aho bamwe mu bahinga mu gishanga mu murenge wa Gatsibo basaba ko bavanwa mu rujejo niba bazakomeza gukorera muri iki gishanga cyangwa niba hazashyirwamo ibindi bikorwa, dore ko kuri ubu bemerewe guhingamo ibyera vuba mu gihe iki gishanga kirimo gukorerwa iyindi nyigo nshya. Inkuru irambuye na Janvier Kamanzi Semigabo. Turi mu rujejo mu by'ukuri ntago tuzi ibyo turi gukora, ntago tuzi uburyo ki twaba tugihagazemo, nimba mwamuhatwaye burundu ko tutakongera gusubiramo cyangwa se. Aba ni bamwe mu baturage b'umurenge wa Gatsibo bahinga mu gishanga giherereye mu kagari ka Manishya, aho bavuga ko bari mu gihirahiro ku hazaza h'iki gishanga, ndetse bagaragaza imbogamizi ko bashobora kucyakwa kikegurirwa abikorera. Bo amakuru turimo kuyumva ko rimwe rero twumva bavuga ngo bazashyiramo idamu, hanyuma ubundi bakavuga ngo bazahingamo umuceri. Ntabwo turamenya neza amakuru ko ahagaze, ntabwo nta makuru afatika dufite. Twumva bavuga ko uretse ko n'abaturage bavuga ngo wenda bazashyiramo idamu, ntabwo ubwo ibiravugwa gutyo, ariko meya we yatwibire ko bazagihingamo umuceri. Bo ingaruka umva yihingiragamo utuboga cyangwa utujumba, icyo wenda bashobora kuzibeshaho. Kino gishanga hari igihe bigeze kugikora baragikoramo drenage, bita drenage, noneho bakora inyigo nabi batazi ko hari amazi aturuka ahandi aza, noneho haza kuzamo amazi y'umugezi witwa Warufu uza ibintu byose urabisibasiba bihindura zeru, hanyuma ubwo barahomba ntibabikora intego ntibayigeraho. Nibatiga neza rero aya mazi uburyo aba ari menshi, y'imvura yaguye amazi aba ari menshi cyane kuko haruzura ku buryo nta kintu ubona yarengeye ibintu byose. Nibatiga rero neza nanone bishobora kuzaba ikibazo kubera amazi menshi ahari. Turi mu rujijo mu by'ukuri,
ntago tuzi ibyo turi gukora igishanga nimba tuzakomeza tugahingamo uko twishakiye imbuto dushaka ntabwo tubizi ntago rwose turamenya icyerekezo niyo makuru dufite nta cyerekezo ubu dufite nimba igishanga tuzaguma tugahingamo nimba muzatubwira imbuto tuzahingamo ubwo mbese muri make ntago tuzi icyerekezo rwose turi mu rujijo amakuru turimo kumva nayo kutubwira ngo igishanga bazaza kugikora ariko ko bazagikora ntitukuzi kimwe nuko harava ngo bazaza bahinga umuceri haravuga ngo bazadigiga bashyiremo amazi ubwo mbese muri make ntago tuzi icyerekezo turasaba ubufasha aho ngaho bwo kudusobanurira nyirizina icyerekezo cyo twaba duhagazemo muri ino minsi mu gihe tukirimo gukoreramo yaba imbogamizi ariko kugikoreramo ariko mu gihe turi abaturage bagituye nitwa twakonyoye ubwo ni twebwe twagikoreragamo ubwo rero nyirizina kuba mwaba mushaka kugikoreramo ubwo ntago tuzi uburyo ki twaba tugihagazemo nimba mwamuhatwaye burundu ko tutakongera gusubiramo cyangwa se nimba twabonamo n'akazi tugakoramo tukabona ikidutunga ubwo mbese nuko niko bihagaze niko tu niba mwagitunganya tugasubiramo tukagikoreramo ubuyobozi bubitwemerera gitunganya tukagikoreramo bakomeza basaba ko bavanwa muri icyo gihirahiro bakamenya uko bategura igihembwe gishya cy'ihinga ese cyangwa nimba ariho bagumye bakagikoramo cyangwa se bakaduhamo n'imirimo ubwo ntabwo tuzi icyerekezo muri make bamara gukora inyigo neza bazadukorera inama batubwire kuko nk'ubu baratangaje baratubwira ngo tuzahingemo ibijumba n'imboga ibintu bisa nk'ibyera vuba ubwo ntabwo tuzi rero igihe bazatangirira ariko nibamara gukora inyigo neza abayobozi bazatubwire ukuri uko bimeze ko bihagaze abantu baba bafite uburongo bagenderaho Kuri izi mbogamizi zigaragazwa n'abaturage ku murongo wa telefone twavuganye na Sekayange Jean Leonard umuyobozi w'akarere ka Gatsibo wungirije ushinzwe iterambere ry'akarere ry'ubukungu atubwira ko hariho gahunda yo kugitunganya mu gihe ibiza byakunze kurengera imyaka mu gihe cy'itumba kandi bakaba bibitswe na twanabiganisho nyinshi ko hari umushinga wo kugitunganya kugira ngo kibyazwe umusaruro nk'ubukwe kuko buri gishanga uburyo bagihinga musanga ntabwo gitanga umusaruro ubu rero harimo hashakishwa uburyo cyatunganywa neza noneho n'ubundi nikimara gutunganywa n'abaturage bazongera gucyuramo bakagihinga nta wundi uzava hirya no hino nini bagikoreshaga noneho bakagikoresha ku buryo bwiza butanga umusaruro ku buryo kandi nabo batavunika ubonye uburyo barimo bagihingamo ubona ko birabaka imbaraga nyinshi cyane imvura iragwa n'umwuzure ukaza imyaka ikagenda ikeneye rero ko gitunganywa neza kugira ngo izo ngaruka zishobora kuba zaterwa n'uko imvura yaguye cyifuza zitazongera kubaho aruzura rwose ku buryo imyaka iyo bayishyizemo yose iruzura ugasanga irangiye barahombye ariko n'ubundi ni umushinga wari uhari uteganywa n'ubundi kuntu kugira ngo kizatunganywe kibyazwe umusaruro ukwiye cyo guhingwa mu kajagari n'ubundi abaturage bazasubiramo gukora guhingamo nta bandi bazaza amazi aturuka mu misozi y'akarere ka Gicumbi ndetse n'andi mazi y'amasoko agaragara muri iki gishanga ni bimwe mu bitera imyuzure mu gihe cy'itumba bityo imyaka yahinzwe ikatikirira ari bimwe mu byagendeho ngo iki gishanga kizatunganywe ku buryo bwo guhangana n'ibiza Janvier Kamanzi BTN TV mu karere ka Gatsibo mu burasirazuba bw'u Rwanda amakuru tukomereze mu karere ka Rubavu aho abaturage bo mu midugudu itandukanye igize umurenge wa Nyamyumba mu karere ka Rubavu bavuga ko bahangayikishijwe no kudahabwa serivisi cyangwa ngo bakemurirwe ibibazo kuko baba batatanze inzoga y'abagabo ibi bikaba bibaviramo gusiragizwa mu nzego z'ubuyobozi inkuru irambuye na Jacques Tuyishime Ni bamwe mu baturage bo mu midugudu itandukanye igize umurenge wa Nyamyumba w'akarere ka Rubavu bavuga ko ngo bahangayikishijwe n'abakuru b'imidugudu bafatanyije na komite bakorana ngo banga kuba serivisi nk'uko bikwiye baryozwa inzoga y'abagabo bifite ikibazo kabo kijyaniye nga mudugudu ni ngombwa cyangwa mutwara sibo anagushaga inzoga y'abagabo ndi yakigukemurira utayitanze nyine izo nzoga z'abagabo zibaho ariko mukuho kose bibaho mu kibazo cyabaye runaka buriya ngange ngomba kugira ikibazo ngagipfaniranwa kandi ndi kurengana
ngavuga ati bakavuga ati sikariya ntikize buriya nitumupfukiranya gucya nta burenganzira afite bwo kujya kwa gitifu ibakomeza bavuga ko ngo inzoga y'abagabo yabaye igikangisho no guhonyora uburenganzira bw'umuturage ngo kugeza ubwo abaturage bafitanye ikibazo basabwa kubanza kuyitanga ngo bayibura bagategekwa kubanza kujya kuyishaka ngo bakazagaruka bayibonye abantu niba bakoze urubanza ntibagiye mu rubanza ndibashyamiranye niba abantu bashyamiranye baravuga ati niba mushyamiranye gutya tugiye kubacira urubanza naho abacira urubanza rero bavatugira tubumvikanishe ahubwo reka muzane igihumbi cyangwa se umwe bibiri cyangwa umwe bitatu tubumvikanishe tugire ku cyo muburaniraho n'ikiregerwa cyanyu mbere yo kuburana mubanza gutanga inzoga z'abagabo mwembi nagiye byambayeho byambaye hano muri rushubi umuntu aratwaturira arangije gutwaturira hanyuma utwara sibo tumuhereza inzoga ubu rero urukumva ni inzoga y'abagabo ariko ndabwo ari ukuvuga ngo n'amafaranga tuba tumuhaye ubundi inzoga y'abagabo kubera gukemura iki kibazo nanone bakomeza bavuga ko ngo ibiri kugira ingaruka zitandukanye mu mibereho yabo ndetse no mu iterambere ngo kuko bamwe bafata ideni kugira ngo bakunde babone iyi nzoga y'abagabo kuri wewe uri kuyatanga ndabwo bikwiye kubera ndaye ufite ariko kugira ngo gukemurire ikibazo urayashaka n'umuturage akayakuguza ukayamuhereza nanone bakomeza bavuga ko inzoga y'abagabo ituma bamwe muri bo bahora basiragizwa mu nzego z'ubuyobozi niba mfite akabazo nkagira na mugenzi wanjye akabazo twagusangaga turi umuyobozi twagutoye tukwishimiye ati dukemurire akabazo ati wowe Tereza mbereze bitanu niba udafite bitanu ntacyo ndavugana nawe none ndagera kwa gitifu gute ningera kwa gitifu ati kutageye kwa mutwara sibo mutwara sibo nawe tinagezeyo anza abaya nayo gitifu ambwira ngo ngwiki ngo subira inyuma wandi dufitanye ikibazo niba afite bitanu yabitanze none si sindaba nguyemo natwe bakene mujye mutuvugira ku murongo wa telefone BTN TV ganira na nkuru nziza Faustin umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Nyamyumba yagize ati icyifuzo cy'abaturage ngo nuko inzoga y'abagabo bakwa yakurwaho Jacques Tuyishime iyi ni BTN TV mu murenge wa Nyamyumba wa karere ka Rubavu tumushimire Jacques Tuyishime turacyari rero mu makuru avugwa hano mu Rwanda aho tunyarukiye mu karere ka Ruhango mu murenge wa Mbuye umugabo yafatiye ku buriri bwe umugore we ari kumuca inyuma n'undi mugabo w'umuturanyi uyu mugore akavuga ko ibyo yakoze byose yabitewe n'ubukene dore ko wamusambanyije yamuhaye amafaranga angana n'igihumbi gusa inkuru irambuye na Mahoro Samson ahagana saa tatu za mu gitondo mu karere ka Ruhango mu murenge wa Mbuye umugabo yafatiye mu buriri umugore we ari kumwe n'undi mugabo ari kumuca inyuma basambana mujeje Imana Frema avuga ko ngo mu masaha mu gitondo yabyutse ajya gushaka akazi k'ubuyede aka kazi ngaza no kukabona ariko ngo hashize umwanya muto umwana we ngamusanga mu kazi amubwira ko ngo abonye mama we ari gusambana n'umugabo w'umuturanyi ndetse ngo bari no gusambanira mu cyumba cye uyu mugabo ngo byaje kumwanga mu nda maze ngashyiramo bugera aragenda kigera mu rugo rwe ngasanga rwambikanye ariko ngo uyu mugabo aza kumuca muri humya aramucika ngo yiruka nka yambaye ubusa afite imyenda mu ntoki uyu mugabo ngo yaje kugira umujinya maze ngafata umugore we aza kumutema amutema ku kuguru ndetse no ku kuboko ibyatumye umugore aza gukomereka cyane umugore wanjye namufasha asamba umwana w'iwanjye yasanze hano kuri aka kazi musanze umwana w'iwanjye azarira abantu twari turi kumwe ngaba hano umwana ndamubaza ni se kuri kurira urijijwe n'iki ati papa ati mama ari musanze ku buriri bwawe ari gusambana niyo nzima buziye ubwo noneho nahise nirukanka njya kureba icyo kibazo umugabo nagiye kwinjira mu marembo mbona umugabo arirukanse n'imyenda ayifite mu ntoki yirukanka mu rutoki agenda ubwo rero umugore yabyemeye n'ubu arabyemera yuko yabikoze hoya n'igihe cyose yabikoraga nta gihe tutabipfaga mbimwiya mukantwari tabita uyu mugore bafatiye mu buriri ari gusambana n'undi mugabo nawe yemereye BTN TV ko ngo yakoze ikosa maze agaca inyuma umugabo we ariko avuga ko ngo gusambana yabitewe ngo n'ikibazo cy'ubukene buri muri uru rugo amakuru ya BTN TV yageze amatsiko yo kumubaza uwamusambanyije amafaranga yaba yamuhaye kugira ngo
yemere guca inyuma umugabo we maze avuga ko wamusambanyije yamuhaye inote y'igihumbi y'amafaranga y'u Rwanda. Avuga ko ngo umwana we ari we wabafatiye mu buriri maze ngo akajya guhuruza se ise ngo yahagera maze agasanga bari gusambana. Byatumye uyu mugore aza gukubitwa iza kabwana n'umugabo we kugeza naho yamukomerekeje. Ubwo twahageraga twasanze uyu mugore aribwo yari akiva kwa muganga afite ibikomere ndetse bigaragara ko aribwo bari bakimara kumupfuka. Ubu barasaba imbabazi umugabo we yuko ngo ibyo yakoze yamuhemukiye kandi akavuga ko ngo nta cyaha kitababarirwa. Niyo Nzima Wuziyeri umunyamakuru wa BTN TV nawe yagiye kumureba ngo tumubaze koko nimba ibyo bamutunga gatoki byaba ari byo. Ariko uyu mugabo aza kuhakana yivuye inyuma avuga ko atigeze asambanya umugore w'abandi ndetse ngo nta n'uwigeze umufata. Ibimvugwaho ntabwo ari byo. Ni ukuvuga yuko ngo ni njye umusambagiza umugore ariko sinigeze musambanya nta n'uwafashe umugabo wese nari kumufasha yari kumufata musambanyiza umugore nkamucika. Nubaza umuturage w'intangaho wambonye bavuze induru icyo kintu gihanirwa kuko numva ko uwo mugabo yikubise umugore w'amafuni nziza njyewe se yambonanye nawe ko duturanye wari wamufatanye imyenda ahaguruka bihamye muri aba bantu. Kuri ubu Mujeje Imane Ephrem avuga ko ngo yamaze gutanga ikirego mu nzego z'ibanze arega uyu musaza uhora uza kumusenyera urugo amusambanyiriza umugore. Avuga ko ngo ataza guha imbabazi umugore we ngo ahubwo araza kumumurekera amwitwarire burundu kuko ngo ibyo umugore wakomeje kumukorera ndetse ngo n'uyu musaza bikomeje kumushengura umutima. Gusa ariko ahamya ko uyu musaza ngo yagize amahirwe ngo iyo aza kumufata ngo bari kurwana kakava. Amahirwe nagize uko biba byabaye bibi hari kwicana no gusenyera urugo ariko buri munsi kandi afite urugo rwe nawe ufite urwawe ari n'umuturanyi ariwe wagombye gukurebera yabikoreshejwe n'inzara se n'afite amaboko yajaga akora nk'uko n'abandi bose bakora uba usabadamu bari mu kazi ka kiyede. Ikirego natanze ni icy'ubusambanyi kugira ngo umuntu aze kunsambanira mu rugo kandi afite urugo rwe. Nitabaje ubuyobozi kugira ngo budukiranure butadukiranuye abantu twazamarana twicana. Namba bazimuha umugore afite ngewe yaranyanze arijyaniranura n'abafatanye basambana. Ubwo twamusangaga ku nzu bari kubaka yagiye gusaba akazi k'ubuyede ahereza amatafari. Bamwe mu bo bakoranaga bavuga ko ngo akari agasuzuguro gakabije cyane. Uyu musaza ngo yagakwiye guhanwa ubundi ngo ahubwo akaba yajyanwa no mu bigo ngororamuco kuko ngo bitari ibyo azakomeza gusenya ingo z'abandi dore ko ari n'abandi baturage bamutunga agatoki ko ngo atari ubwa mbere avuga we imyitwarire yo kugenda asambanya abagore bo muri uyu mudugudu kuko ngo yitwaza yuko ngo ari umujeje tafaranga ari we mukungu utuye muri aka gace. Ibituma ngo bamwe mu bagore badafite amafaranga abashukisha amafaranga maze ngo akabasambanye. Atwe byaduteye agahinda aho kugira tubura icyo dukora ntabwo ari inzara arabeshya ni ingeso afite. Oya muri iyo ramusaza keretse leta yigira kubigenza ikaba yamushyira nko mu kigo ngororamuco n'icyo kwiga kugayika byo biragaye mugaba yagiye guhigira urugo. Niba umugabo abasha guhigira urugo umugabo agasigara nawe bamba umugore agasigara nawe yifitize ngeso onako turimo kumugaya. Kugeza kuri ubu umunyamakuru wa BTN TV yagerageje kubaza umunyamabanga nshingabikorwa w'umurenge wa Mbuye tumubaze byinshi ku by'iyi nkuru ariko ntago yigeze atwitaba. Mu gihe yazatwitabira twazagaruka kuri iyi nkuru. Kugeza kuri ubu uyu mugore Mukanwa Ritabita wiyemerera ko ngo yasambanye ahawe inote y'igihumbi maze agaca inyuma umugabo we yaje kuva kwa muganga maze aza kurwarira mu rugo. Umugabo we avuga ko ngataza kumubabarira ahubwo yagakwiye gusanga umugabo yasanze bari gusambana akaba ari ujya kumutunga. Iyi ni BTN TV nje ndi Mahoro Samson ahandi ndi mu murenge wa Mbuye ndi mu karere ka Ruhango ndi mu ntara ya Majyepfo. Turagarutse rero mu mwanya n'ubundi twahariye umutumirwa nk'uko mumaze kubimenyera kuva kwa mbere kugera kwa gatanu tuba dufite umutumirwa kwa mbere no kwa gatatu tuganira byinshi bitandukanye birimo politiki cyangwa se ibindi biba birimo biragenda biba mu nzego za leta. Kuri uyu munsi turanyarukira rero mu bwikorezi ahari ikibazo cyo kijyanye n'imodoka z'abagenzi tuza kuza kutekumwe rero na umufasha Fabiola wiwe. Je vais nous en attirer. Mais c'était. Mais c'est un autre.
meze neza pe akantu kantu kuri wogiye ho karanshimishije tumaze rero iminsi ejo bundi ninde wakoze inkuru ijyanye no bwikoreza ni Janvier Niremi hano mu mujyi wa Kigali bavuga bati imodoka zitubanye nkeya bavuga ko bagiye kunyaya imodoka 25 nange ndamubaza nise izo 25 ziraza kuza gukemura icyo kibazo arambwa ati reka tubitege amaso gusa kijyanye n'imodoka hari ukuntu usanga ari ikibazo gikunda kugaragara ku masaha ya nimugoroba cyangwa se ku masaha ya mu gitondo cyane cyane abantu bajya ku kazi ariko bituma nibaza ni mu mujyi wa Kigali gusa cyangwa ntacyo kibazo kirahari urakoze cyane kuri iyi nshuro ntabwo ndi buze nk'umuntu w'umusesenguzi cyangwa se ndaza mvuga ibyo mbona ariko kandi ngendere no kubyorura imaze iminsi n'ubundi itangaza ikibazo nk'uko wari ubimbwiye ntabwo ari mu mujyi wa Kigali gihari gusa ahubwo no mu ntara kirahari ni ukuvuga ngo mu mujyi wa Kigali ni hahandi mu gitondo uzasanga imirongo abantu bari gukererwa ku kazi n'iyo nkuru wari uvuze umuturage yaravuze ngo ufata imodoka wagiye mu gitondo ukagera ku kazi n'ubundi nimugoroba gusa ugiye gukora akazi karangiye en fait akazi kamaze gupfa rero mu minsi yashize ubwo rura yavugaga ibyo ngibyo hari ikibazo cyagiye kigaragara muri iyi mirongo ko iyi mirongo iyo bibaye gutya hari abantu ku giti cyabo bagiye bafite imodoka zabo kimwe hari ijya guha lift cyangwa se akaba yanakwishyuza akavuga ati okay uvuye Kamonyi ugiye i Kigali urampamagana 5 cyangwa se urampa 1000 kuko abantu bahagaze ntago azatekereza kabiri ngo uyu ntago abyemerewe kuntwara yego hoya ahubwo azashaka numukura ku nzira akajya mu kazi ke ka mu gitondo yes akeneye kuva ku murongo urabona aha ni muri gare ya Nyabugogo aba nabo barimo barashaka amatike izi ni ku ma agence agiye atandukanye na ma agence rero nujya hari ya Nyabugogo kuri station ya engine ugenda nko mu ntara ya Majepfo uzasanga hari n'undi murongo wibaza atahana hose haririye haba kirero yego niba agiye muri gare urabona ko birasaba umuntu ufite imbaraga niba atazifite egari ko ajya aberereka akabahinzira ufite imbaraga akagura itike kandi hari n'igihe usanga hari babandi baguze itike mbere none akaba ari kwitanga ku mafaranga menshi nabo barazigurisha mugenzi wacu Ndahiro Vince Papi ejo ndi yari ari kubivuga avuga ngo iki kibazo cyo cy'abaturage bajya muri gare bakagura amatike hanyuma nyuma bakaza kuyasubiza ku giciro kiri hejuru ni gute byacika ariko urumva ko biracyari ikibazo mu gihe hari hakiri imirongo y'abantu bategereje imodoka ibyo bibazo bigiye bitandukanye ntibizigera na rimwe bibura ni ukuvuga ngo niba ugiye muri gare ugasanga amatike yashize urajya hanze ugiye gushaka imodoka igiye mu cyerekezo nk'icyawe hanyuma uyishyure ya mafaranga nutera imbere gato noneho either abantu bamwe barahamagaye rura baravuze ati hari umuntu uri gukora taxi utwaye abantu aragera ku kinyoni bamuhagaritse iyo bamuhagaritse bamushyira ha amande yego ariko nyamara bakirengagiza ko ntako atagize kugira ngo abashe kunyuza ibintu bye mu mucyo ikindi hari nk'uko nari mbivuze hari babandi bazasaba lift agahagarara ku muhanda wambabariye umuntu rero niba yifite umutima mwiza niba abonye uri umukecuru niba abonye uri umugore utwite akakugirira impuhwe akagushyiramo yagera imbere bakamuhagarika ejo ntago azabikora ntagazongera kandi mu by'ukuri ntago yari abikoreye kukwishyuza ntabwo yari abikoreye business ahubwo yari abikoreye kugufasha kugira ngo ubashe kugera aho ugeze ibyo rero ni ibibazo byagiye bigaragara mu baturage bagiye batandukanye ibibazo ahanini bishingiye nyine ku gihe kinini abagenzi bamara ku byapa bategereje imodoka cyane cyane mu masaha ya mu gitondo na nimugoroba nk'uko wari ubivuze ikibazo rero n'ikiri Kigali gusa ahubwo abajya abava mu ntara zitandukanye nabo hari igihe babura imodoka zibatwara gusa kuri iki kibazo cyabo mu ntara nk'uko nari nabivuze ko ndi bwibande ku byo rura yavuze yerutse kubwira itangazamakuru ko byatewe n'ubwiyongere bw'abagenzi muri iki gihe cy'impeshyi yego kandi nyine ngo bafashwe abafashwe bongera amafaranga y'urugendo abo ngo barabahana ariko kandi biracyahari ntituzi inzira binyuramo ntituzi niba batanga amakuru koko babitanga ku gihe cyangwa se bamwe bafatwa abandi ntibafatwe urumva icyo ni ikibazo naho mu mujyi wa Kigali ho
nkuko wari ubivuze leta yatangiye gutumiza imodoka ndetse rura yavuze yuko izigera ku ijana uyu mwaka wa 2023 uzarangira bamaze gukemura ikibazo cyangwa se zo zamaze kuhagera byibura kikagabanya ariko muri urwo ruhurirane rw'ibura ry'imodoka niho usanga nyine bamwe bahisemo gutega za zindi z'abantu rura rero icyo gihe yaravuze ngo iyi modoka ifashwe ngo baragenzura bakaganira n'umugenzi nihandi bazakubaza ngo se uyu muntu muraturanye se ngo yitwa gute se ngo umugore yitwa gute se uwo ni umugenzi bari kubaza ikibazo bagahindukira bakazana n'utwaye bati se wowe uyu muntu muturanye hehe iyo basanze rero mutarimo murahuza mutagiye mu gerageza kimwe muta nimba yavuze ati turaturanye undi akavuga ati ngiye namusanze ku nzira simuzi aho uzasanga bamwandikira amande 100,000 ibihumbi bigiye bitandukanye ni ukuvuga ngo rero iki kibazo cy'imodoka cyangwa se cy'ibura ry'imodoka ry'abagenzi gikomeje kuba ingora bahizi naraye mbonye kuri Facebook ya BTN TV ubwo twashyiragaho impinduka za guverinoma z'abagize guverinoma abantu bari kuvuga ngo ese ko tutabonye mu bijyanye n'ubwikorezi ko habaye impinduka ni mu gihe nanone ku munsi w'ejo ubwo turi kumwe na Dr. Merari umuyobozi w'umujyi wa Kigali wungirije mu bijyanye n'imyubakire umva ko ubaze kuva mu myubakire ukajya muri transport barambwiye ati nawe natubwire ku kijyanye na transport n'ibikunda turi kureba bimurwa mu manegeka ariko ahantu hose umuntu abona ijambo aba yumva yashyiramo akantu ka transport ahantu hose umuntu abonye umuyobozi ashyiramo akantu ka transport tukibaza iki kibazo cy'abantu bakomeje kubura imodoka ubona nk'aba bantu ni benshi abagenda abagaruka mu minsi mikuru ntabwo yari yaza turitegereze mu kwa 12 uzareba abantu bagiye mu minsi mikuru haba bivuyemo abantu batarabizi tuzahirira aho turi telefone zirakora tuzabohereza ariko nk'uko wari ubivuze ngo imodoka zigera mu ijana zigiye zizaba zageze i Kigali ndetse n'ahandi zigomba kujya kugira ngo abantu babashe kuba babona izi modoka zunganira izindi ubundi wumva ubuyobozi bwo burimo burakora iki kugira ngo bubashe hari icyo bugeza kuba aricyo bwakora gare zirubakwa imodoka zirahari abagenzi barahari ariko noneho nk'umuturage wakeneye kuvuga ati mwampa ikindi igisubizo wenda kirambye cyandema mikizere yego nk'uko nari mbivuze rura kuri ibyo byose yagiye ikora ni ukugira ngo bihabwe umurongo ahubwo wakibaza ngo ese nyuma y'uwo murongo muri sire kuko koko iki kibazo kigiye kuranduka ese niba izo modoka n'undi ziba zihari mu masaha nimugoroba ugasanga hari rimwe zimwe na zimwe imodoka ziparikiye zigiye kunywa esanse nyamara abagenzi baracyahagaze kugeza tubona imodoka zimwe zijya kunywesha 3:15 kandi muri gare abantu buzuye yego ese izo zo ni ziza ntabwo zo zizajya zijya guparika abo bayobozi yego barabivugaho pe ariko kandi nibarebe n'ibindi biri inyuma y'amarido bareke kuvuga ngo ikibazo ubwo ngubwo ni imodoka ahubwo barebe ngo ese ni ikibazo cy'imodoka gusa cyangwa harimo n'ikibazo cy'amasaha ese wagiye wumva bavuga ngo ntabwo twashyiramo ngo imodoka nyinshi ngo abagenzi baboneka mu gitondo ngo na nimugoroba ngo hagati ngo ntibaba baboneka none se nyine niba bataboneka nibatuze imodoka ziye ziparitse ariko mu gihe zikenewe nibatange n'umusada ese ko hari imodoka za hiyasi bwa modoka bwagiye bukorwa mu muhanda mu mihanda imwe n'imwe ugasanga zirahagaze abantu ntibatwarwa kubera ajansi imwe runaka igenewe gutwara umuhanda umwe runaka cya kintu cy'imihanda bakigarutseho nubwo buri gihe bakibaza ariko nta muntu uragisubiza bivugwa ko hari agence zimwe zijya mu mihanda imwe n'imwe izindi zikajya mu mihanda imwe n'imwe bidahura bidagomba no gusakirana mu nzira ariko ugasanga n'ubundi niyo bikozwe gutyo ntabwo bari gutanga serivisi nziza yego birebera rero mu kibazo cy'imodoka nkeya cyangwa se ubwinshi bw'abagenzi ngo mu mpeshyi kuko iyo mpeshyi ni navaho iyo minsi mikuru iraje abo banyeshuri bagiye gusubira ku ishuri handi umuntu avuga ngo abanyeshuri bagiye gusubira ku ishuri ngo urugendo na lifte reka mbe ndusubitse cyane icyo ni ikibazo nigikemurwe abaturage rwose bibereho mu mahoro urakoze cyane umufasha Fabiola ngira ngo wenda icyo twumvishe ntabwo ari Kigali gusa no hanze birahari ariko nubwo izo modoka zigiye kuza turacyategereje ngo turebe uko zizaza zingana kose bizakuraho ikibazo cy'imodoka ese ikibazo dufite ni ikibazo cy'ubwinshi bw'abantu ni imodoka nkeya cyangwa ni ibindi organisation hagati yabo yego organisation hagati yabo Fabiola nyemerera ngushimire
yacu cyakomereje mu nshama cyiza siporo ngabo ndi kumwe na Serge Katare Serge bimeze bite muze neza cyane iki gicamunsi uracyumva ibana ariko iri zuba nkuko byaramo ni ibyawe mana iturengera rwose yirirwa handi gataye Rwanda ariko igihe dufashe igiza na cy'imvura kirimo kiregereza n'ubundi rero wowe wivumba yo wingiwe akuna munye bana bakangurira ko kuzirika ibisenge eh mugomba kwitwara neza mukitegura ko imvura igiye kuza urumva rero igihe cy'imvura kirimo kiregereza iyo ikiririmo riracika n'ubundi bushyuhe bugenda bwinjye ishama kiza siporo zihari zivugwa n'izihe nitege iki mu kanya ku isaha y'isasa bana 15 icyo ribuze kwitega turaza kuganira cyane kuri shampiyona yacu y'u Rwanda Rwanda Premier League iyo geze ku munsi wa kabiri rero fixtures amaze kuzishyira hanze cyangwa se uko imikino izaba n'ubundi ibisanzwe rero gasogeza ongera ikine ku munsi wayo wa mbere ikine n'ikipe ya Muhazi United ku isaha y'isaha 9 bakeneye kuri Kigali Pele Stadium mugero ku itariki 26 gaza ariko gatandatu Musanze FC zakina ikipe ya Bugesera FC mu gihe ikipe ya Kiyovu Sport izakina ikipe ya AS Kigali bakeneye kuri Kigali Pele Stadium hanyuma ikipe ya Sunrise yakire ikipe ya Etoile de l'Est ikipe ya Mukura Victory Sport izakira ikipe ya Marine FC mu gihe ikipe ya Gorilla FC izakira ikipe ya Rayon Sport Amagaju akina n'ikipe ya Tenseri hanyuma umukino w'ikipe ya APR n'ikipe ya Police nawo ugomba kuzaba muri weekend ariko bawe umuyobozi ku wa mbere kubera ko ikipe ya APR izakina ku munsi w'ejo umukino wa CAF Champions League ariko n'umundi umunsi wa gatatu nawo bamaze kuwushyira hanze impamvu bamaze kuwushyira hanze nuko wari mu minsi y'imibyizi ariko bahise wari ku itariki 13 z'ukwezi kwa 8 ariko bahise bageze imbere kugira ngo bizave mu nzira ubundi ama equipe atangire ku ikipe y'igihugu y'u Rwanda itangiye kwitegura umukino izakinamo n'ikipe y'igihugu ya Senegal mu mikino yo gushaka itike y'igikombe cy'Afrika kizabera muri Cote d'Ivoire mu 2024 hanyuma muri volleyball rero naho hari muri volleyball abagore b'ikipe y'igihugu y'u Rwanda baherereye mu gihugu cya Cameroon Yaounde barimo bakina umukino wa 1/4 nyuma yo gutsindwa n'ikipe ya Maroc mu mikino ya nyuma y'amatsinda asa n'atatu ku busa kuri abiri hanyuma rero n'umundi bongeye guhura n'abarabukazi ariko bavuga ati ntabwo twatsindwa kabiri n'abarabu rero bityo baza gutsinda bigoranye cyane kubera ko ikipe y'igihugu ya Algeria yaje kubanza amaseti abiri maze ikipe y'igihugu y'u Rwanda irayishyura ndetse no gutsinda iseti ya gatatu bityo bihita bituma yerekeza muri 1/2 bwa mbere mu mateka bibayeho rero ikipe y'igihugu y'u Rwanda y'abagore muri volleyball igeze 1/2 hanyuma ikipe y'igihugu y'u Rwanda rero izakina n'ikipe y'igihugu ya Misiri muri 1/2 urumva ko rero n'ubundi ikiri mu barabu niwo mukino izakina umukino ikinamo n'ikipe ya Misiri muri 1/2 hanyuma muri Rayon Sport ku munsi w'ejo irimo iritegura shampiyona aho izakina n'ikipe ya Gorilla yari muri iritegura shampiyona ku munsi w'ejo rero mu Nzove yakiraga n'ikipe ya Vision maze birangiye ikipe ya Vision isizwe n'ikipe ya Rayon Sport ibitego bine byose kuri kimwe bihamye igitego cy'umukinnyi mushya waje mu kipe ya Rayon Sport akaba yitwa Ginamaine Yvon akaba ariwe rero umukinnyi waje gukinira ikipe ya Rayon Sport akomeye ko Divoire hanyuma ndetse na Kalisa Rashid akaba yatsinze ndetse na Musa Esono atsinze ibitego bibiri muri Patriote bo barimo baritegura imikino ya Betpower Playoffs igiye kubera muri BK Arena ku ikubitiro no munsi nibwo umukino urubuze kubanza kuba aho ikipe APR aza kubikina n'ikipe ya Patriote Basketball Club mu gihe umukino wundi uza ku itariki 25 wa gatatu ukaza ku itariki 27 mu gihe rero byaba bikomeje undi mukino ukaza tuba ku itariki 30 hanyuma ariko n'ubundi muri Ferwaba handi umukino uri buze kubaho ni umukino wa Reg Basketball Club uzakina n'ikipe iraza gukina n'ikipe ya Espoir ku isaha y'isaha moya muri BK Arena hanyuma muri Kenya rero Kenya Premier League nabo bamaze gushyira hanze uko imikino yabo izatangira cyangwa se uko shampiyona yabo izatangira umunsi wabo wa mbere rero ikipe ya Bandari izabura n'ikipe ya Tusker ikipe ya Nzoia Sugar izabura n'ikipe ya Ulinzi Stars mu gihe Gor Mahia izabikina n'ikipe ya Sofapaka Gor Mahia ifite ikintu gikombe hanyuma Kariobangi Sharks icyumweru ikipe ya Postal Rangers cyangwa ikipe ya Bidco United Leopard cyangwa ikipe ya Atalanta mu gihe ikipe ya City Stars cyangwa ikipe ya Muhoron Youth akaba ari ikipe izamutse mu cyiciro cya mbere uno mwaka andi makuru y'imikino rero nuko muri Tanzania muri NBC Premier League naho bagendaga bakina umunsi wa kabiri wa shampiyona ikipe ya Singida Big Stars yari yakiriye ikipe ya Tanzania Prisons ariko ntabwo baje gutsinda kuko baje kunganya ubusa ku busa uyu munsi rero ikipe ya Yanga
Sport Club iraza kubikira n'ikipe ya KMC FC mu ikipe ya Yanga Sport Club umukino wa mbere yawutsinze ndetse ikabikinye no mukino hakirikare kugira ngo itangire ikomeze kwitegura imikino ya CAF Champions League. Aya niyo makuru mu buryo bw'incamake ko nuko urutonde rumeze muri Tanzania muri NBC Premier League. Ikipe ya Simba rero niyo ikomeje kuyobora kubera ko imaze gukina imikino ibiri, ubwo rero ikipe ya Yanga nayo niyitsinda umukino wa kabiri iraza guhita iyirya icyataburenge ubundi nayo ikomeza kugera amanota atandatu. Kuri mikino kandi tugufite uburyo ya ku isaha isasa minota 15 tuzaza kuba tuyabagezaho mu buryo burambye, ariko mbere ko tatu kumwe na Gorilla Games. Gorilla Games ni uburyo bwiza bwo kuba wa bettinga kandi ukoresha amafaranga make ndetse ukaza kurya amafaranga menshi. Tugufitiye uburyo bwa Bet Builder, tugufitiye uburyo bwa Gorilla Games Weekend Jackpot, tugufitiye uburyo bwa Monthly Jackpot ndetse na nyemeza, hanyuma tugufitiye n'uburyo bwasangiza n'amafaranga 200 ngo nishyiroretse kuri jackpot n'ushyira 500 ubundi ukarya amafaranga hamwe na Gorilla Games urakana kanyenye 8.8 rwego cyangwa ujye kuri wa 3 akadomo play Gorilla Games ubundi ibintu byawe byose bigende neza. Icyo ugomba kumenya nuko uri munsi y'imyaka 18 ntabwo yemerewe kubettinga, ikindi kandi nuko kubettinga ari mu rugero. Reka rero ngushimire Serge Kretari ku nshamake z'amakuru y'imikino tugejejeho, ni nayo rero tugejeje ku musozo w'amakuru twabateguriye. Shimwe wese aho uherereye twabanye.